Gabasiki Comedy. Ngongera murumva abaturage batuye mwazino karitsiye ko twavuze ngo none ni umuganda, muracyari hehe? Ngongera ngonge ko mutaza, muracyari he? Iminota 5 mbe muhageze mwese. Utabona arabona ndamukuragura amenyo. Ngongera ngonge. Ibi biracyari he? Nahageze mu dugu wahageze, ubu ni ryari? Ibikoresho. Ubu ni ryari? Ubu ni ryari? Njye nirirwa mbasamaho, eh? Nirirwa mbasamaho. Njye nirirwa mbasamaho wa mujinga we. Abandi bari bambaye ukunanirwa ku kibajya wazinduka. Ukorera nde? Myeka wumva ndi gukora. Ahubwo abandi basize ubasize. Uwo shinzwe ugomba kwizana, ngende njye ubanza. Mwese ntabwo mbayoborera hamwe, ntabwo mbayoborera hamwe. Siko wowe ubayobora, ninjye ubayobora. Nyine kubera icyo ubasize. Wapi, tujya. Kora bukora. Ndakora heza, tujye kunyura. Urakora, uyu ntabwo ari umwanda. Aho rwose mu mudugudu. Kuko byaragucanye dore nti uzi kuri kwasiga umwanda kurusha uwari uhari. Itonde nawe, umudugudu. Ese ubundi yitonda ngiye he? No. Igihugu nawe nta hantu bisigaye bimeze. Ngibi tabi munywa ubundi buri kurigwa. Abandi baraza ye, umenya nanjye ninze buriya. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Ndagikaraga umugeri wagira ngo ni uwarubuye, wibuka jetiri. Akagomoka. Egera hino rero, egera hino, egera hino wambigire. Ibi ni ibiki ko utari kubiyobora urabirya? Fata. Fata wewe, gira vuba. Ubwo umuyobozi ukamuramo ingofero uso. Ubundi ni gute se ubundi ukora wambaye ingofero imbere yawe ukareba gusa? Ako gasuzuguro ukamvaneho. Jesus is Lord. Ngenda kuzanira ibikoresho. Ndabikora. Ariko iki cyo mukina inyama. Wowe kizanye tuwaza gukina. Ibikoresho byo ni full, ndabibakubita. Ampe. Ariko ubu Akomaze kuroha umudugudu nawe. Egera hino wambisire, ukundi gute ukora wambaye ingofero njye mpari? Aho yicara imiyaga igihe umuntu aba yahera yo gukora ibyo biturage iyo banjye. Kora wembisire, niba waje ubwo ugomba no gukora. Bandi ku. Urigumuye, urigumuye, urigumuye weho, eh? Komeza wigumure, komeza wigumure, komeza wigumure. Umuntu wigumura hejuru y'ubuyobozi da. Kare hose yuko fata isuka. Nta muntu wigumura. Fata isuka. Ntekereje kabiri. Ese sha ubundi gute uzana n'amafaranga? Eh? Eh. Yumva. Ubu ukaba uraje. Hari icyo giturage cyiza gitangwa amafaranga aho kitakoze. Mukadushyira ku midugudu bari hano, wegera hino ariko abi unywa wowe uri kurayo. Umudugudu akababo kari kasigaye, itonde. Egera hino. Banza umudugudu abanza kubwire ukuntu ibintu Ubundi ryari? Kerewe. Munsi y'aho hantu ntuye. Aho ugeze nijye bakujyanye. Noneho namwe ubuyobozi namwe rero. Wajya wimuka ukajya ku mudugudu. Umuntu muzi atuye mutumva ingoma. Iki ariko ubundi egera hino, egera no nkubaze. None Sinjye muyobozi uramburanye. Umuyobozi wose nyine ukora ibintu kuko ari byo. Rero ubundi ufite ubwonko. Ubundi habaye. Ujya uzinduka nkanjye. Ndakubaza, ufite ubwonko? Icyo nawe ufite nabanje nawe. Nese nyine ko utabukoresha? Ugenda ndi gushaka kuruka. Nese uri gukoresha ubwonko, ayo ni amaboko. Ubwonko ufite ubukumara iki? Wakoze Wewe muyobozi, ubwema kakunaniye wegura. Abandi bana bafite inyota yo kuyobora. Fata ikibere. Wikorera n'uruso cyangwa n'itegeko. Patira paka kapati. Abona umuntu atuye kure mwatuvuganiye se mukatuzamura. Oya, ahubwo uzimu. Simukasa n'ubuhe bushobozi kwiga muturyamira. Kandi njye bitandeba, kuba ugiye kure birakureba. Ubwo wowe wese murakure. Je ikindi rero ni uko ugomba gukora. Ntumenyere. Ntundebe mu mutwe. Ntumenyere. Mudugudu. Why are you running? Why are you running? Ariko sha, ubundi itabi. Amazi. Urasa mudugu. Kunzi yuko ibyihebe byose biri Nyakiriba, iki ngiki bagisize gute? Wari uri guca umuntu aza mu muganda ugatangira umufata, ahubwo akagombye kuba arangije kubikurura kure nabijyanye. Iki ngiki kinjyana ibiruza se? Itabi n'umwana. Turujyana. Mereza. Kiri gukina ni ntabwo ujyanye kandi wasanga cyo cyageze mbere. Cyageze none se? Icyo cyageze. Bameze nk'ikirima. Icyo ni cyasaze. Ubu ninde wagutoye? Reka nkubaze, ninde wagutoye? Ahubwo ninde wantaye? Wagutoye ngo ube mudugudu. Ninde Wandi kubona wantaye? umeze nk'ikirima. Ninde wantaye kugira ngo mbere nuko bantoraguye? Ninde wantaye? Njye ntabwo bantaye, baranyimiye. Batasubizayo. Ema. Mudugu, ko wahamagaye inama y'abantu bazima, iki cyavuye? Nanjye ibyo nibaza. Ndebe, oya reba unamurebe. Gute abasazi? Turagurumereze, turagurumereze. Why are you running? Why are you running? Muterureho wese nirirwa mituna njyenyine umuturage waje mu muganda. Ndebera uwo muturage ko nyese namusanze wakoze iki? Ni gute bahamagaza inama ikazamo abasazi? Ise ni inama imutwaje mu muganda. Abasazi ari mudugudu, ari uwo muturage, ni ibisazi gusa. Nikurebye ahangaha uko muhagaze gutya, nta n'umuntu n'umwe ngo kumuri. Ko nzi yuko abasazi bari ingera, abanywa itabi bakaba bari Nyakiriba nk'ubu. Ni gute wanzira ngo wahamagaje inama izamo abasazi? We na mudugudu. Iki cyavuye? Kandi ari we mudugudu. Wowe ndikubwira, wowe na mudugudu muri ibisazi, muravugana. Wowe uri Naje mu muganda rero. Nyine terura ibintu bijyanye n'iwaje mu muganda, uri ikigori niba uzi bijyanye. Abasazi. Rero mudugudu, uvuge niba rwose kuba bikunaniye. Nimba kunaniye rwataye. Utahe. Uza aho bishyira, uza aho bishyira. We wajyanye ibi bintu, uza wajyanye ibi bintu, uza wowe. Ibishyira ndetse yubirya. Inzara ufite, imbavu ziranamye, yubirya. Iki cyarasaze uyambege. Kuko ibi ni ibiki ufite? Watureba ibi bintu tukajyana wowe uyu mudugudu. Ubundi mudugudu uzi gutara ari Ubundi reka nze nkwereke. Ubundi nakabaye nanga urugero nkubise kimwe ifuni, nakabaye nanga urugero. Yari imyanda. Kimwe bacyunamisha nkakimena urutirigongo. Iki gishinzwe iki? Ureba. Ubu kandi aka kazi ngiye nakareka. Abandi bana. Ibintu biramaze iki cyo nahoze mvuga? Ibintu biramaye ubirye. Ibyo kubaza ngo ndabishyira ibi ngibi byo biramara iki? Ariko aha turi kubona Ndorera. Ubundi njye reka nze mbyijyane. Nyine bijyane. Mbyijyane. Utange. Ndebe, Ndebera, ndebera, uri ndebe. Ariko cyakoze niba ari ibintu Nzongera kuzamo umugati. Ese nk'iyi nyana y'imbwa, ndebera rwose. Ariko rero nta mudugudu si urugoryi si ubijyanye. Mwebwe muri ibigoryi. Hano amabuye yajyanye. Ahubwo se iyi nyana y'imbwa. None se nk'ubu ngubu njyewe ko nari mbonye aho mbishyira? Nyine aho hantu ubonye wari ugiye kubishyira kutabihari. Ko nari mbonye aho mbishyira nkambikaruye ngo mubisubizeyo. Mudugudu se kabigaruye? Ko nari mbonye aho mbishyira nkaba mbonye Mbijyane twese twagezeho ubwo nyine uraza mu muganda wundi niwe urabijyana aho kubihakira. Mbijyane mudugudu. Ubirisha ibishyimbo wa muginga we. Bakaba babijyanye mu nzu ye. Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe. Kane kukazogera. Like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.